Kamuzanye mana. Buri gihe hari umuntu ashaka n'umutekano mutwe. Ubu rero umuntu ashobora kuba ari scam. Uyu munsi ejo akaba muzima cyangwa akaba ameze neza ari muzima. Ejo akagusikana. Ejo ariko ye ikindi kandi ntago ari umurirayo. Umurirayo ubwo ni umuki. Urabona kwa kundi umuntu akoreye amafaranga. Umuntu agakorera amafaranga akayaririyo akajya kurya gasosi ko mu kabari. Ubwo rumunaniye akazinga utwenda twe agasubira iwabo. Iwabo bakamwubakira inzu y'uburushyi basaza be. Ako iyo nzu umuntu yaryamagamo agasinzira. Ibaze inzu yitwa iy'uburushyi. Numva simbizi umuntu aramutse afite utwana tubiri dutatu tune yakwihamira gutyo. Akicungira izamurye. Agacunga izamurye kuko umugabo ntago azaza ngo aguhoza amarira ya wa wundi wakurijije imbere. Iyo byanze ku wa mbere akenshi ntago bikunze kuba byiza ku wa kabiri, nta nubwo bikunze kuba byiza ku wa gatatu. Ushatse warekeraho. Ubu yasabye. Asabye irembo, arakoye. Bararimuhaye, arasabye, arakoye. Uba witwa umugore we cyangwa ubutaritwa umugore we? Uramutse hageze undi uza agafata irembo, wa wundi bitamunaniye, bitavuye mu nzira ngo ananirwe agende, waba ubaye umubyeyi w'umunyamanyanga. Ni ukuvuga ko wa wundi niwe uba wizeye ko ari umugabo uzashaka umwana wawe. Umugabo uzashaka umwana wawe. Ndabasaba guha pole Mutesi, Pastor Mutesi yarapfushije. Nubwo batari bakabana ariko yarapfushije. Aravuga ko atari umugabo ngo urumva ngo kuba yaragukoye imubane ngo ntabwo bivuze ko ari umugabo. None se ubu kera kuwasaza wabyaranaga n'umugabo mukarinda mucura mutari yaragusabye akagukwa gusa. Ko yabaga yitwa umugabo wawe. Ibyo byo kujya mu rukiko byo ariko ayo maboko yanyu mumanika. Kumanika amaboko se niko kugira ubwenge bwo kubaka. Kumanika amaboko niko kubaha umugabo, cyangwa kumanika ukuboko niko kubaha umugore? Abantu nitugira ubwenge. Uriya mubyeyi namwita umubyeyi kuko yubatse yaranabyaye. Ariko yarategerejweho kuba ari umuntu azagenda akamanika akaboko, ariko ntago yapfa ngo ubure kutarira, ubure kudahuruza abantu ngo bagutabare. Kuko yari inkoramutima, yari bene wa muntu ubwira ibyawe buri munsi, bikubabaje, bigushimishije. Rero abanyarwanda turi kugenda sinzi ibi bintu aho bizagarukira. Yego, reka ngusoze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane. Niba utameze neza kandi ndakuzirikana, nzi neza ko ntabwo tuba tumeze neza twese. Hari ababa bari muri bakurikiye ikiganiro batamerewe neza, swati barwaye, bafite ibibazo bitandukanye, bashonje, bafite ibibazo runaka bitagaragara. Hari igihe umuntu agira ikibazo kitagaragara, abo ngabo bose mbatekerezaho ngatangira ikiganiro mbakomeza. Nkababwira yuko biracyashoboka kuba ugihumeka, nicyo gishoro cya mbere mu buzima bwawe. Ntugacike intege. Hari benshi bagiye banyura mu bikomeye nk'ibyawe cyangwa birenze ibyawe, bagakomeza ubuzima, bagakomeza umutsi, bakizirika ku Mana, bigakunda. Nta mpamvu yo gucika intege. Na Mama Nick ni urugero rw'uko bishoboka, kuko umuntu ashobora kwihangana akarwana n'ubuzima paka bikunze. Twamusuye bwa mbere ngira ngo ari mu igare, bwa kabiri dusanga ari mu mbago ebyiri, ubu ngubu basigaye kuri imwe. Icyo nzi cyo hari ikindi gihe tuzaza tukanatera umupira. Imana iguhe umugisha. Amagambo yawe, amajambo yawe uvuga. Harya bavuga amagambo n'amajambo. N'amagambo, kubera ko ijambo ni rimwe, byajya mu bwinshi bikaba amagambo. Rero Imana iguhe umugisha amagambo yawe uvuze aka kanya. Imana ikongerere ubwenge kandi ikongerere kurama. Aya magambo uvuze
nuwaba adafite gukomera ku mutima harya bitekereza ayatekereza hagakomera uzeko nkuko hari nk'abantu baba bari mu bitaro amazemo nk'imyaka 20 cyangwa 10 cyangwa umwe yarihe byarafashe umwanzuro akavuga atatu ibyanjye ni ugupfa n'ubundi nta kindi gisigaye ariko akongera gakomera gatekereza ko hari abandi bantu noneho gumeka ubu ngubu byanze byahagaze burundu ubuzima bwo ku isi niko bigenda ntabwo biryoha igihe cyose ngira ngo mama Nike ni mukuru kuturusha cyangwa kuturuta yatuboneye izuba hari byinshi wabonye washingiraho tubwira yuko bijya bihinduka sibyo mama ni nibyo nibyo bijya bihinduka nibyo nibyo rwose ibyo uvuga ese mu buzima bwa rige cyageze ukavuga uti nshingiye ku kintu runaka nanyuzemo cyari kinkomereye igihe kiragera birahinduka kubwo kwihangana ukakiduhamo urugero mama reka mbere yo kugusubiza reka ntangire nibwira abadukurikiranye ndabizi muradukurikirana Isimbi TV murayikunda aribyo mugakunda Sabe mugakunda mama Nike ndabizi ngiye buri teka nishyiraho ibyiza nabo ariko ugomba kwiyaturiraho ibyiza se ndavuga ngo harunyanga ndakunditse ndi mwiza ndavuga ngo harunya kubera iki se wanyanga niba binakuri ku mutima wawe bihanagureho kuko nta ntago ari agafuka k'umuceri ubika mu nzu umwana wanjye ubwo rero nitwa Mukakamanzi Beata ku mazina y'ibyo nkora ku mazina y'umukino wa filime ni mama Nike muri Stimedi ubona ariko narabona rahagaritse naraparitse ariko uraje ariko ndaje barajye ko twaje niyo ndirimbo ya Bravade mama Nike araje agaruke bidatinze nyeka ko buri munyarwanda azishimira kongera kukubona ukintu uhagaze apana ibi ngibi wakinaga wicaye no muri filime zawe rimwe na rimwe uba waduhaye izo ni za mbere ndivunika bwa mbere yego ahari ngira ngo nari ntaramenya kumenya kujera ngo mpamye kubyambayeho ariko ubu ngubu ntabyo nkora ubu ntabyo nkora ndicaye ndarwana no kujya kwa muganga nkava kwa muganga nkicara hano nkakora ka siporo hano mu rugo emwe abari bukurikirana ikiganiro bari bubone ko ubasha gutambuka mu rugo ekara kantiyo nkakoze ko gutambuka n'ejo nsubiye kwa muganga ntago bingora bambwira batitambuka ntago bingora kubera ko no mu rugo mbikora Imana ishimwe cyakindira n'inkubajeje rero washaka kunyibagiza urambwira tureka mbaze nibwira abantu hanyuma nze ngusubize ntabwo urabyibagiwe mama ni ngaho nsubiriramo mu buzima bwawe mu myaka yawe umaze ku isi kuko uranduta cyane umbyaye inshuro nyinshi wowe wenda uri kuba kangaye umbyaye inshuro nyinshi umwana wa kanga wa gatatu wa kane nk'uwa kane urumva rero umbyaye inshuro nyinshi mu gihe wagezemo runaka mu buzima bwawe ukabona ko bikomeye ariko ukihangana ukihagarara ugarwana n'ubuzima mpaka bikunze kugira ngo abantu bahe urugero bumve yuko ibintu babwira ari byo ndabwiza ukuri abadukurikiranye ntabwo njya nca ku ruhande iyo uhuye n'ibibazo iyo uhuye n'ibigeragezo menya ko mugenzi wawe uri buze akakubwira ati komera banza wewe wikomeze banza wowe ubwira Imana uti Imana nkomeza dere ndi muri ibi bihe ndanyura muri mu bintu bitanyoroheye ariko Mana nkomeza noneho na wa mugenzi wawe akaza kuza yusiraho akubwira ati komera mwana wa data komera dere byagenze gutya komera rero umuntu niwe ubanza kwikomeza ukikomeza ugakurura Imana ku mutima wawe ikawegereka kwegera ikagukomeza ikabana nawe wowe se byigeze bikubaho urikomeza nicyo narimbajije buri byambayeho inshuro imwe se ebyiri se navuga ko ari amaturu menshi ariko isi yagukoreyeho amaturu bantu mudukurikiranye isi irakuzunguruka ariko jya wikomeza kandi ubwira Imana uti nkomeza na mugenzi wawe nugira amahirwe yo kugira bagenzi bawe bakubwira bati komera ariko wabikubwire nawe we wikomeje gusa ngira ikintu cyo kumva ko hari ikintu kimbayeho simpite mvuze induru mbwira abantu ngo wumve yuko byakomeye nkabanza ngatuza nkabwira Imana hanyuma ubwo Imana nayo igakora ikigomba gukora kuko yarandemye nuko yitwa mama Nike
benshi niryo zina muzi ry'ubuhanzi muri sinema ngirango n'izindi filime hari n'izindi yagiye ajyamo muzajya mukurikira muri kuri Zacu TV kuri Canal Plus hari n'izindi n'indi mishinga vuba ahangaha muzamubonamo ngiye ndabyizeye kuko yatangiye gutora mitende nzi neza ko bizakunda mwatangiye mubibona mu kiganiro ko abasha guhagarara n'imbaga imwe abasha gutambuka akamanuka esikariye n'intambwe nziza ariko nta kurogoye mwana wa uziko mbere ntago nabashaka kunama nkagurutse gurutse ngo nkore hasi noneho mbe nanagira gurutse urukwetu rwambika vanemo ngire gurutse nyamaye nisigo tuvuta narozwaga naregurwaga narozwaga na muri garderobe imyenda umwana akajya kugufunga neza ara ku ruhande muri garderobe umwana akajya kunshakira y'umwenda ariko ndabyikorera urabyikorera ndabyikorera none se ko mara bitangiye kuba byiza ariko bitangiye kuba byiza ariko ntago ndaca mu cyuma muri iyi minsi afunga ku mufuka inyuma hirya ngira defoni bari defoni bari by'abakecuru dokiteri wanjye nasanze muri iminsi nagiye guca mu cyuma asanga adahari adahari rero ntago nagize kureba undi ntabwo mbese burya iyo wavuwe n'umuntu hari igihe wumva ko akumva cyane ngira ngo kurenza abandi aba yarakurikiranye ubuzima bwa bereka kandi aba yarakurikiranye kuva kuri kamwe kugeza ku kandi rero niwe nategereje yari ari mu bintu by'amahugurwa ndavuga nti reka nzajye kumureba nyuma y'iki cyumweru icyumweru gitaha nzajya kumureba nce mu cyuma ndebe ko naca mu cyuma bareba aho bigeze ariko muri uko kujya gutegereza kujya guca mu cyuma ntago bimbuza kujya muri kine iminsi bantegetse niyo nkikora warayikomeje narayikomeje kuko iyo navuyeyo mba numva hari ikintu cyahindutse kirekire ariko muganga akanangira inama wa kine ati nyamuneka nugera no mu rugo ujye ugerageza ugendagende ntukaryame ujye uryama byo kuruhuka ariko ntukajye uryama nk'umurwayi urumva inama yanjye kuko umubiri ukeneye gukora ikindi n'amagufa yawe ntabwo ameze nk'ayacu twebwe bakiri bato aba yarashaje kuko umuntu akura ni nako umubiri we amagufwa ye agenda mbese agenda ahinduka agenda abura imbaraga kubera umuntu arakuze noneho rero nkagerekaho na diyabete maranye imyaka 27 niyo mpamvu byatinze si ikintu gito niyo nicaye ndatekereza ngo ni diyabete yabaye inkomyi yo kudahita ngira ngo nkira vuba nuko ni byiza cyane no kuba abantu bakubonye nyine bimeze gutya kandi ukaba waranyuze hano abantu bahuriza hamwe ubushobozi kugira ngo ujye kwa muganga uvurwe uyu munsi uba utari mu bubabare hahandi munsi y'urukenyerero haracyakubabaza cyangwa byaroroshye munsi y'urukenyerero rero ntago hakimbabaza ntago amagufwa yabura utuntu tw'udusonga tunyaruka gutyo ariko ntago handya ntandaza ijoro mbese sabe Imana ikumpere umugisha oya nibo reka izaguhe kubyara kobwa na hungu waratabaje iyo udatabaza abanyarwanda ntibaba baratabaye hari gutabara umwe umwe hari gutabara umuturanyi hari gutabara abavandimwe hari gutabara abantu ariko waratabaje Imana ijye ikumpere umugisha amen erega nibo yubashimira kandi rero ndabashimira umunsi ku wundi nkongera gushimira abanyarwanda aho muri isi yose ntabwo ngiye kuvuga igihugu mvuze igihugu hari icyo nasiga kandi harimo umwe watabaje wavugije induru abasha guhurura abasha gutabara nuko ubwo ngubwo rero ndashimira abanyarwanda aho muri isi yose ngashimira abanyarwanda bari mu Rwanda mwambaye hafi no kugeza uyu munsi ngashimira hari n'umubikira nabonye waje kugucurangira mu bitaro uzi ko ntabimenye mu bitaro ngashimira maseri rwose yitwa Hope yitwa nde yitwa Hope yego sister Hope yaje kugucurangira mu bitaro nuko ubwo rero ndashimira abanyarwanda ndashimira se navuga nkagarukizaye nuko bashimira rwose ndashimira ewe ndashimira
ingabo z'igihugu ndashimira abapo kuko harimo bamwe gitumye mvuze ingabo z'igihugu nuko harimo abagize icyo batanga bagize gutya bansura hano mu rugo eh bansiye hano mu rugo uri mu ngabo z'igihugu rero harimo nabahanga cyane mu kuvura amagufa cyane mu Kanombe abantu bajye bahivuriza barabisa aba bahanga cyane abahanga cyane mu gisirikare cy'u Rwanda ubwo rero nta ewe ngashimira abaturanyi ngashimira abavandimwe umuryango umvukamo umuryango mugari nyarwanda bambaye hafi no kugeza uyu munsi ntago urugo rwanjye rujya rubura abantu baje kunsura ntago rubura abaje kumbaza ngo meze nte ntago rubura abantu nawe ukabaha amata hanyuma rero nkongera gushimira by'umwihariko ikigo nkorera Zacu TV nkashimira bosi wanjye Neri Imana ikumpera umugisha we n'umufasha wawe kuko igitumye mba mvuze umufasha wawe nuko ntacyo wakora umugore wawe atakizi kandi umugore atabigize mu ruhare ntago bikunda ndabashimiye mbivanye ku mutima nuko umugore niwe byose ni byose mujye mutwubaha mama umugore ni byose umugore se mama ni utekereza iki umugore cyo yakijije kirakira kandi ngo Imana iwumva vo cyane utekereza iki nk'uko umugabo ukubita umugore we wamubyari umugabo ukubita umugore nge numva kuko baracyahari ntago bashize ntago mva ngo ntago bashize abagabo abagabo bakubita abagore ntago ingeso bayiretse iyo ngeso bayiretse nari ngiye kuvuga mu kinyarwanda kitanoze ariko bibaho bambabarire hanyuma ntago iyo ngeso bayiretse bamwe na bamwe baracyayiriho ariko nababwira ko muhemuka umugore wawe niwe mutima w'urugo niwe ugufasha byose emwe atanahari ngira ngo yaramutse agiye gato wabyicuza cyangwa wanabona ko wayobye kuko bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo umugore aryoha amarembera umugore aryoha amarembera ubwo bivuga iki bivuga ko umugore iyo agize gutya akigendera nibwo kuryohera ntago hashira ukwezi tangira kujya mu bibazo ugatangira kujya mu bitekerezo byinshi nibwo rero bajya umugore aryoha amarembera umugore aryoha amarembera ye bagabo beza mufate mukomeze abagore banyu ariko nako mu rusyo ngiye gukoma n'ingasire bagore beza abanyarwandakazi beza mufate abagabo banyu neza mufate mukomeze kuko iyo adahari aramutse adahari kubwa impamvu wabigize mu ruhare mpamya ko wakwicuza igihe cyose ako karakanyuze kuko myirutse uga ngoma n'ingasire se ko hari abantu bataza urusyo ntibamenye n'ingasire urusyo ingabigisha urusyo nibuye bacunga neza rikamera neza bakarisera bamasaka cyangwa ingano cyangwa hanyuma ingasire igira iki kagi isya nyine ya masaka bashyize ku rusyo ubwo rero urusyo ni umugabo ingasire cyangwa ingasire ni umugore mbese muri make ukome urusyo ukome n'ingasire kuko twese abantu ntago twajyaho tuvuge ngo abagabo ni babi ngo abagore ni bo beza oya twese twirebeho buri muntu yirebeho buri muntu wese yishungure amenye kuvuga ngo anguriya ngo niwe mubi oya washungura yasanga wenda imbarutso buri muntu bamushunguye ntibamuburamo inkombe ntawe washungura ngo ubure inkumbi na rimwe ntibishoboka ese mama ni ukiri muto watekerezaga yuko uyu munsi uzaba uvuga uti amagufa yanjye nta gikomeye nka kera ukiri agakobwa gatoya wihangane nkoresha iyo mvugo wumvaga ko uyu munsi ngira akangavu rero ndi umwangavu nabaganguruka ntabwo natekereza ewe uzi niyo uri umwana ntabwo ubutekereza ibyo ubwo burushyi bwose ntabwo uba ubutekereza iyo uko ugenda ukura rero ugenda ubona ingero nyinshi kuri bagenzi bawe akavuga utaha ntawamenya wenda nanjye ejo nahura n'ingorane ariko utangira kugira umutima
wa kimuntu wo kumenya gufasha mugenzi wawe wo kumenya guhumuriza mugenzi wawe ariko ubundi iyo ukiri umwana nyine ibyo ngibyo ubutabi ntago ubibona umva gutazasaza ariko ntunashaje hari abantu iyo umubwiye ngo mukecu cyangwa se muze mushobora no gufatana mu mashati avuga ati wowe uransajisha gute koko njye ko nyiri inkumi ntabwo ari ukugusuzugura cyangwa kugushaje rero mubwire mwana wa ugira amahirwe arakura arasaza kuko gukura ni umugisha utabonwa na buri wese ni umugisha utagombye gukerenza ugira amahirwe arakura rero abadukurikiranye nubona umuntu ukuze ujye uvuga uti Imana warakoze kuba uriya muntu umunganyishije kuriya kuko gukura ni iby'agaciro hari n'ijambo uba ubitse ku mutima wawe nkatwe abakuru tujye tumenya kubwira abakiri bato ijambo ribubaka ritabasenya nubona umwana ugerageze kumubwira uti nyamuneka yaba uwawe yaba atari uwawe umubwire kuko nawe ntuzuza kubwirira uwawe ntuzuza kubwirira umwuzukuru mama Nike rero ikiganiro cyanjye nawe gitangiriye ibya mbere kwari kubaha update kubabwira uko mama Nike ameze ubu turatangiye ubu nibwo dutangiye rero sasa mbere twarimo twishyushye nagusuye nk'umuntu wambaye ibya Saint Valentin wambwiye uti byahuriranye ubundi ubu byaje bite Mamani, mukiri bato mu kubyiruka kwanyu mwagiraga ibi bintu bijya ibihe byo kwizihiza za Saint Valentin n'indi minsi iba yaciye igikuba hano hanze ku buryo umuntu usanga ashobora no kuba yagurisha ihene ye cyangwa ibiri mu mutunge kugira ngo atange kado mwebwe byabaga bimeze gute Saint Valentin yawe kubyibuka kera uyu munsi ntago twe twari tuzi umunsi twari tuzi wumvaga ko ugomba kwambara neza aribyo ukazirikana agapapuro katariho ivumbi uri bwandikire mugenzi wawe ariko ntago twagiraga urukundo rusa runyanyagiye wabaga ufite umuntu umwe wandikira agapapuro kugapapuro keza gafite isuku ukagashaka keza katariho ivumbi katari mu ikaye imaze iminsi ishaje ukamwandikira uti ku nshuti yanjye nkunda kandi nkumbuye uraho neza n'amahoro ngira nkugira abanzi baganye utirambura amaboko duhoberane ngira nkugira abanzi baganye hanyuma ukagafunika neza ariko ubwo ndakubwira ibyo bihe ari kuri Noheli kuri Bonane kuri Pasika iyo minsi akenshi wibukaga umuntu mukundana ukagafunika neza ubwo ugashyira mbere amabahasha atari yasesekara hirya no hino ubwo se abantu ntibagasomaga desi woye ntago ibahasha zitaraza ntago bagasomaga munera wari mwizeraga kuko amuhaka akajyana gutyo ndakubwira uko twabigenzaga wafataga imiyenzi imiyenzi iriya yubaka urugo hanyuma ugafata amata yayo ukagenda udoma ku rupapuro ugashyiraho ku mpande noneho ukagira icyo ukarumanya iyo yarufunguraga yabibwirwaga uwo urwohereje yabibwirwaga nuko rwagiye rushwatagurika ari we wenyine urufunguye nyine hagize undi urufungura rwagendaga rwishwotagura gutyo ukabona akamenya ko ibanga barisoma ukagira ngo rwariwe n'imiswi ikindi kandi ni gutyo mwoherezaga akabaruwa nuko twoherezaga akabaruwa yaba ari kurese yaba ari nk'ikigali utuye nkaza Kayonza n'urugero kakahagera gate ko na transport abaga yoroshye ndakubwira ukuntu byorohaga kera byarorohaga hari igihe abiki gihe mushobora umuntu ashobora kubabwira ukumva ko nyine ari ibintu bikomeye nkanditse ndi Rwamagana nkanditse ndi Kiramuruzi kazagenda kanyura kuri paruwasi yego umuntu wo kuri paruwasi muziranye akaba azi umuntu uzagira Rwamagana akagashyira kuri paruwasi akakamuha akakajyana kuri paruwasi i Rwamagana bikagenda bihererekanya mpaka kakazagera kuri wa mushuti wawe ukize ukamenya gute ko kageze yose nawe yarakwandikiraga
ubu ngubu kuri WhatsApp uho umuntu message yahise mu gahita ubona ko agiye ho tubiri reka dai nawe yarakwandikiraga kakazagenda karara majoro kagenda nuko kazakugeraho ikindi kandi hari imodoka zagendaga zagenda abashoferi biyokira mu ruzi birwamagana kagahererekanya gutyo kakazagera hano i Kigali ngaho utararambiwe se nubivuga ngo kashobora kumara icyumweru mu nzira twarambirwaga umukunzi wawe niyo yabaga ashobora kukwandikira rimwe mu mwaka ntacyakurambiraga ukamwizera gute ntaguru urukundo rwabaga ruruntu rw'urukundo rw'imiyaga nkuru rw'iki gihe rugenda kuri telefone ngo nakunze umuntu naramubonye kuri Instagram nuko ntago byabaga ari ibyo habaga hari umuranga witambitse hagati yanyu kugira ngo umwandikire umukomereho nabagukomereho hari umuranga uwo muranga rero yabaga yizewe n'impande zombi yabaga yizewe n'umuryango wanjye yabaga yizewe n'umuryango waho nzashaka icyo nkakigenderaho nkacyubakaho ikindi kindi nabwira abadukurikiranye cyane cyane abakiri bato ntago naperereza icyo umugabo wanjye tuzabana tunze waritorezaga waratuzaga ntago natekerezaga ngo atunze iki ngo ese afite intebe afite igitanda afite inzu oya iryo perereza kuri twebwe mu myaka yacu ntago ryabagaho none se iyo wagongaga urukuta ugashakana n'umuntu wakubeshye cyangwa se kera se mwebwe ntimwarebaga ko umuntu nibura yishoboye n'umuryango nyine ukakurambagiriza ugafata umwanzuro ukavuga uti ubu naka bazagutunga kubera ko uyu musore afite ibintu akora mwebwe mwabyize wamenyaga gute ko umuntu muzabana muri iki gihe babyita scam atari scam atari umutekamutwe scam uzanyuma muri iki gihe hari igihe umuntu ashaka n'umutekamutwe ubu rero umuntu ashobora kuba ari scam uyu munsi ejo akaba muzima cyangwa akaba ameze neza ari muzima ejo akagusikana ejo ariko ye abantu bicara bahinduka nk'igicu umuntu ni mugari uyu munsi aba ari mwiza ejo ari mubi munsi ibyo umuntu ni birebire uburyo twizeraga rero twizeraga umuranga kandi tukizera umuranga ko atagutaba mu rwobo ikindi kandi umuranga yazaga avuga uriya mwana ugiye gushaka nifuza ko yashaka uwawe nimubyemera ntabwo byabaga gahato nimubyemera ni umwana wubaha ni umwana uzi gukora yego kabishye niyo yaba azi guhinga byashingirwagaho ntabwo bavugaga ngo kuba byonyine ajya mu agacyura umubyizi ugaragara cyane afata isuku kumva yuko akazi yagiye cyane akagenda akajya kugumana rero umusore wadanje yagomba kuba azi guhinga ibya kera tubitandukanya n'ubu umusore wizirika ku kazi ako ariko kose yaba ari ubukarani yaba ari ubushoferi yaba ari iki yarizirikaga ukabona koko kandi n'ubu hari umuntu ujya ku kazi akakizirikaho pe agatahana umubyizi uko kaba kameze kose ubwo rero kera mukemeranya mukajya kubana umuranga yaravugaga ati umuhungu wo kwa runaka ni umukozi ni umwana mwiza arubaha afite ikinyabupfura yubaha abantu ikindi kandi ntago ari umurirayo ubwo ni umuki urabona kwa kundi umuntu akoreye amafaranga umuntu agakorera amafaranga akayarira iyo akajya kurya agasosi ko mu kabari akarya za burosheti n'agasosi umenya nk'ushekeje umurirayo ntabwo wabyumvaga wajyaga ubyumva noneho rero akaba bene wa musore ujya gupagasa mvuga si ugupagasa ibyo guhinga gusa si ugupagasa ajya kubumba amatafari cyangwa ajya kugira gute ajya kubaka inzu y'umuntu gupagasa biri muri byinshi gupagasa umuntu ashobora no kujya mbese akazi gatandukanye ariko akanyura ku kabari
agahuta kagasupu erega ibindi byo tu restaurant twa byahozeho ego man byaje kera ubunze rero umugabo ajya mu kabari yajya afate burushete ya mbere afate ya kabiri umugore akavuga ati ibi ntago byumvikana uri kwaya ariko nibyo yego umuntu ashobora kuba ashonje akagira icyo ashyira mu gifu ariko umugabo mwiza rwose munyarwanda niwe mbwira niwe nibandaho kuko abandi mba numva wenda bitamfasheho cyane niba ukoze ugahita ahantu wumva ushonje ramira igifu hoza igifu kuko nacyo kirarira buryo iyo gitangiye kukurya kiba kikubaza ngo bite byawe urimo biki ariko zirikana abo wasize inyuma abo wasize inyuma nabo bakeneye kugira icyo bashyira mu gifu nabo bagahoza cya gifu niyo nama nagira none se iyo mwajyaga kubana uyu munsi ujya wumva ikibazo cy'ivangamutungo cyabaye ikibazo ivangamutungo usanga umukobwa agiye gukora ubukwe barimo abibunaka bari kubaza ibunaka niba kwa runaka na runaka barasezeranye ivangamutungo kugira ngo bagire sekirite y'uko umwana wabo niba namusenda cyangwa nanagira ikibazo n'umugabo ko bazabona ibyo bagabana namwe nkabazaga kujya mu murimo muri komine gusezerana ivangamutungo cyangwa ivanguramutungo mwego byagendaga gute ibintu byo kuvuga ngo turasezerana ivanga nta nubwo umugabo yabitekerezaga mwarasezeranaga ntawe ntiwabitekerezaga ntiwagendaga ubaze ngo afite iki ngufi ibyo ntabyo kera hariho umuco wo kumva ko umugabo agiye kuba umugabo agiye kwiyemeza inshingano zose z'urugo akazikora kimwe nuko umugore nawe yabaga agiye yiyemeje ariko kwiyemeza k'umugore w'igihe cyacu z'ukuntu byabaga bimeze waricara gukatekereza uti ntago nshaka kuzakoza isoni mama ku musozi atuyeho nagiye nagarutse nahukanye cyabaga ari igisebo yabaga ari igisebo yabaga ari ikintu giye gukoza isoni ho umubyeyi wakubyaye umubyeyi wakubyaye wahoraga ufite akantu ko kuvuga uti mama wambyaye abagore bagenzi be batazamuseka ni ukuvuga ngo urugo ntirwashingwaga ari uko rubanje guca muri komine ntabwo byabaga ari itegeko reka da yarashoboraga gusaba agakwa ukitwa umugore we mukabana mukazasezerana nyuma none se aho ngaho rero mama Nike nk'umuntu mukuru hari deba nabonye yavutse hano hanze kubera Pastor Mutesi wagize ibyagapfusha umugabo we yaramukoye arasaba arakwa yasabye irembo arasaba atanga n'inkwara ariko abantu nyine ukabona abanyarwanda ntago turi kubivugaho rumwe ndi muto ntabwo nzi ukuntu byagendaga mwe kuko muco uko mubifata cyangwa n'uyu munsi uko bifatwa mu muco iyo umugabo yakoye iyo umugabo yasabye asabye irembo arakoye bararimuhaye arasabye arakoye uba witwa umugore we cyangwa ubutaritwa umugore we ubushingiye naho kubya Pastor Mutesi abantu batavugaho rumwe cyangwa badatekerezaho rumwe rero nkurikije umuco w'abanyarwanda nkurikije igihe cyacu na n'ubu iyo warambagije ugafata irembo niyo waba utasabye ngo ukwe iyo wafashe irembo ni ikimenyetso cyerekana ko hari umuntu waje gufata ni ukuvuga ko uramutse hagize undi uza agafata irembo wa wundi bitamunaniye bitavuye mu nzira ngo ananirwe agende waba ubaye umubyeyi w'umunyamanyanga ni ukuvuga ko wa wundi niwe uba wizeye ko ari umugabo uzashaka umwana wawe umugabo uzashaka umwana wawe ntago haza undi ngo afate irembo ngo uvuge ngo ngo ubwo wa wundi yafashe irembo ngo haciyeho amezi abiri ngo mbivuyemo umwana wanjye ngiye kumushyingira waba ubaye manyanga urategereza kuko wa wundi niwe uba yitwa umugabo w'umwana wawe nagira ngo mbwire abadukurikiranye ndabasaba guha pole Mutesi Pastor Mutesi yarapfushije nubwo batari bakabana ariko yarapfushije hari abavuga ko atari umugabo ngo urumva ngo kuba yaragukoye ntimubane ngo ntabwo bivuze ko ari umugabo none se ubu kera ku basaza wabyaranaga n'umugabo mukarinda mucura mutari yaragusabye akagukwa gusa ko yabaga yitwa umugabo wawe
ibyo byo kujya mu rukiko byo kuma ariko ayo maboko yanyu mumanika kumanika amaboko se niko kugira ubwenge bwo kubaka kumanika amaboko niko kubaha umugabo cyangwa kumanika ukuboko niko kubaha umugore abantu nitugira ubwenge uriya mubyeyi namwita umubyeyi kuko yubatse yaranabyaye ariko yarategerejweho kuba ari umuntu azagenda akamanika akaboko ariko mbere yo kukamanika ibyo simbiha agaciro cyane wenda ubuyobozi nibo butanze itegeko bati mujye musezerana ariko hari n'abana badasezeranye babana badasezeranye ubusa umwana wa reka nibarize nk'ababyeyi umwana w'umubyeyi runaka ajya ashakana n'uwawe mu gihe batari basezerana babyaranye kabiri iyo apfuye baravuga ngo ntago yari umugore we yari umugabo we ngira ngo no mu mategeko ingi y'umugore mumaranye imyaka ibiri nubwo mwaba mutarasezeranye aba ari umugore wawe abaturanye nk'ubu ngubu hari abantu bajya babibaramo imibare ya nariye umugore kuba abana n'umuntu bizwi n'umuturanyi urugo ku rundi babiza abaturanyi babibona bakabyarana umwana babibona babana uwo ni umugabo wo kubihamya ndabwira abantu hari abantu batekereza nabi uragenda ukabwira ubuyobozi uti kandi ubuyobozi burabyumva kuko hari aba bana badasezeranye bibaho yego nubwo badushishikariza kubana ariko ntihaburamo n'abasezerana ariko ntihaburamo bamwe na bamwe badasezerana rero wa muntu utasezeranye umuturanyi arabizi kandi wa muturanyi ubizi ko babanye atari yabyara atari ya mbese ntaze muri urwo rugo ngo ahetse umuturanyi arabizi kandi uwo niwe mugabo wo kubihamya agahinda ka pasita Mutesi ugatekereza gute mu gihe abantu bata ibaze kuba wapfushije umuntu wabuze umuntu umuryango waguhaye akavuga ati turamuguhaye nk'umugabo ariko nyine sosiyete kandi nabona uburenganzira bwabo kubitekereza gutyo bakaba bavuga bati oya wirira ntabwo ari umugabo wawe yego yari inshuti bati wirira ibyo bintu byumva gute ariko ko ndeba abanyarwanda umunsi kundi duta umuco uziko usibye no kuvuga ngo yaramusabye yafashe irembo aramusaba ibyo wenda tubireke reka dufate umuntu yari inshuti yawe ni inshuti yawe magara muganira umunsi ku wundi niyo mwamutari mwahura amaso ku yandi ni umuntu mwaganiraga umunsi ku wundi ni umuntu wabwira gutiye utindanyereye ati komera impore umuntu ukubwira gutyo n'uw'agaciro ntago yapfa ngo ubure kutarira ubure kudahuruza abantu ngo bagutabare kuko yari inkoramutima yari bene wa muntu ubwira ibyawe buri munsi bikubabaje bigushimishije rero abanyarwanda turi kugenda wa muco umuco tuwutakaza ese inshuti yawe iyo igize ibyago ntuyibwira ngo impore yego impore se ni ukubera ko uyimubwira kuko ari umugabo wawe cyangwa ari umugore wawe umuntu apfa kuba ari inshuti yawe umuntu muvugana buri teka umuntu muganira sinzi ibi bintu aho bizagarukira kandi uwo nk'umubyeyi uba ufite ukuntu ubibona numva ntashengabaye imana ikomeze uriya mwana w'umukobwa ikomeze n'abana be asize ikomeze n'umufasha we nubwo bari baratandukanye ariko n'umugore we babyaranye bose ndabakomeje ariko ntitugate umuco wo kuvuga ngo umuntu ngo nta ngo reka ngo ni umugabo wawe ariko umuntu wagufashe irembo akagaragaza igikorwa iwanyu akagaragaza iwanyu ko ari umugabo uje afite ibikorwa uje afite ibitekerezo bizima ubwo si wowe wavuga ko atari umugabo naho atuye Mutesi mu kiganiro yavuze ko ari we ari umugabo uhakodesha no muri leta handitseho ko ari we ko ari we urabona agirana amasezerano nabo ni we wandikaga yagiranye amasezerano inyandiko ishobora kuva iherera ikaza umuntu akayisinya ushobora kohereza umuntu urupapuro rwanditse akarusinya ukagaruka ukarubika ibi byaroroshye rero
gusa imana imukomeze imana yarigiye kumuha umugabo usenga yarigiye kumuha urugo ariko nta kundi byagenda ubwo imana yamukunze kuturusha imwishubije kubera impamvu ntabwo twe tuyizi tumusengere roho ye nyagasani ayakije ese mama ni mwebwe iyo nk'umudamu ubwo twisubiye mu muryango twisubiriye mu muryango kuganira ku muryango nk'iyo umudamu yashakaga umugabo wa kabiri urugo rwa mbere bitaragenze neza bitarakunze kuko bibaho ko kwisa abantu badahuza byara n'umwana ntimuhuze nimuhuze sibyo se abana bawo ugasanga arimo uwo mudahuza ariko ntibituma mubabanze ntabwo bituma areka kuba umwana akomeza kuba umwana nawe ugakomeza kuba umubyeyi mwebwe iyo umuntu bitakundaga mu rugo rwa mbere akaba ari umudamu akajya gushaka urundi umwamuvugirizaga induru cyangwa uburyo mwabanaga nawe mu muryango umuntu iyo urugo rwe rwamunanira kera ukuntu byabaga bimeza kenshi wabonaga umugore bimunaniye urugo rumunaniye akazinga utwenda twe agasubira iwabo iwabo bakamwubakira inzu y'uburushyi basaza be akiyonza umuntu yaryamagamo agasinzira ibaze inzu yitwa iy'uburushyi bakaba abantu bose barabizi ko bamwubakiraga nk'inzu haruguru y'urugo y'uburushyi akayibamo n'abana be icyo nkubaza mama ni ndashaka kumbwira urabona hari inzu zitwa ngo iy'amasaziro sibyo umuntu akubaka inzu y'amasaziro nziza avuga ati nzajya ntembera hano hano nzaba ntacyo bashaka kuzamuka esikariye ndashaka bashyira akantu kameze gutya iyo uburushyi umuntu yajyagamo agasinzira yayijyagamo agasinzira kuko yabaga yarabibonye hariya yarabibonye na hariya atari ibintu atari ukuvuga ngo niwe bibayeho wenyine ariko ukabona aritwara nk'umugore nyamugore ukabona nubwo yabaga hawe iyo nzu basaza be iwabo bakamwubakira iyo nzu ku ruhande bagira ngo ayibemo n'abana be kandi bakamusaturira ku mirima bakamuha imirima bakamuha imibyare izavaho cya gitoki cy'abana barya umuneke mu gihe atari yagahinga bagasatura igipimo cy'ibijumba bagasaturaho njye mba mvuga mu kinyarwanda cya kera mujye mumbabarira bagasatura ku gipimo bakamusaturiraho ibijumba bakamuha ku myumbati n'ibitoki bakamuha n'ibishyimbo bakamuha n'ubunyobwa bakamuha cyane cyane ko abantu ba kera uburyo bezaga barahunikaga barahunikaga umutiba w'ibishyimbo umutiba w'amasaka noneho ugasanga hariya hakurungiye babikaga n'ubunyobwa mu kibindi kinini ntibugire ntibupfe ubunyobwa budatonoye budatonoye burabikika pe igihe kinini ugasanga nka nyina musukiyeho aramuhaye ngo asekurire abana akarangira abana baheke mbese ugasanga yarakiriwe mu muryango nk'umwana kandi abana be ntabwo bagize bahahanye ngo naba wa mugabo wabahemukiriye umwana we barabakiraga umugore se uwo mugore yazagira amahirwe ya kabiri agashaka undi mugabo mu muryango muri rusange uretse n'umuryango we bwite umuryango muri rusange baramuhahanaga cyangwa wenda bamufashaga muri urwo rugendo rwo kongera kubaka bundi bushya bamufashaga kwiyubaka n'abana be bakamufasha nta wamugiraga inama ngo shaka nta n'uwamugiraga inama ati nsohokera aha baramufashaga wenda akiri muto igihe kikazagera ariko abenshi abonzi icyo gihe ntabwo bongeraga gushaka abenshi yigumiraga aho ngaho akirerera abana yihamiraga aho muri iyo nzu bayitaga bavugaga ngo ni iy'uburushyi ariko inzu y'uburushyi niko babivugaga nanjye niyo mpamvu mbivuze gutya inzu y'amasaziro bumva yuko ari ahantu ho kuzaruhukira noneho rero abana be bagakura bagashyirwa mu ishuri nyirarume w'abo bana ufite udufaranga akarihira umwana cyangwa nawe akaba ari bene wa mugore uzi gukura amaboko mu mufuka utwana tugakura tuzi ubwenge kakajya ku ishuri kakaza kakorora inkoko akandi kakorora ihene gutyo bakamenya ngo kwa gatandatu niba batize
bagiye gutunda ifumbire ya mama wabo wa gatandatu undi batunda ifumbire yo kwa sekuru bajyana mu mirima ukabona ni bene babana bafite ibitekerezo hajya uyu munsi bwo iyo birebye akenshi iyo umuntu byanze mu mahirwe ya mbere ku mugabo wa mbere cyangwa ku mugore wa mbere harije yishumbusha gashaka undi wumva byaba byiza umuntu abiretse nka gutyo kwa kera aho umugore yabonaga byanze akirerera abana be akabireka akabirekera aho ngaho cyangwa wumva nanone bikwiye ko umuntu yakongera akishakira andi mahirwe ya kabiri uko bitekereza uko mbitekereza ntabwo byoroshye wenda icyo gihe cya kera byo ibintu byari bikiriho urukundo burya ibintu nabyo bituma urukundo rusa naho rutagabanyuka cyane yewe numva simbizi umuntu aramutse afite utwana tubiri dutatu tune yakwihamira gutyo akicungiriza murye agasungiza murye kuko umugabo ntago azaza ngo aguhoza amarira ya wa wundi wakurijije imbere nta iyo byanze kuwa mbere kenshi ntago bikunze kuba byiza kuwa kabiri nta nubwo bikunze kuba byiza kuwa gatatu ushatse warekeraho kuko icyatumye uwa mbere bizamo umukororombya n'uwa kabiri uwa gatatu kandi hari n'igihe aguhima akakubwira ati dore wari wananiranwe na runaka n'ubundi ntiwari ushoboye ako gacyuro ntago kabura turi abantu ikindi kandi wa mugabo ukunda abana bawe uri umubyeyi w'umugore pe ukunda abana bawe kuko ababyeyi b'abagore icyo kintu turakigira ukunze umugore wawe wambe ukunze abana bawe nihaze umugabo mpamya ko ashobora kugira atya akabona agakosa agakubita umwana niyamuhannye ntago ubona ushobora kutavuga ariko ku mutima wawe haza amakano ko vata ariko ubu ntago harimo n'ikintu cy'ubugome ariko amukubise nk'utara mu byaye ko amukubita nk'utara uzi ukuntu babo muri rya rugo amukubise nk'igisimba uzi ko menya bigeze iriya nkoni ntago ibuze no kugera ku igufwa nyine umubyeyi wundi umwana wundi abishya inkonda ababyeyi babishatse bajya bafunga amaferi yo kuvuga ngo ndashatse nshakana nyabana gushakana n'abana uzabyifurizwe n'umwanzi ariko bibaye byiza warera abana bawe kandi iyo bakuze nawe urabafasha bakura nawe bakagufasha ukiri muto bamara gukuraho gato ugikomeye nawe mugafatanya bakwigira hejuru nuko bakagaruka bakagufasha yego mama ni reka njye ku kantu umuhungu wawe yakubajije kuri Instagram mujye munajya kuri Instagram ya mama Nike ngo afite na TikTok mbese biriya bintu bikoresha ute na TikTok urayikoresha na Instagram posting auto video yewe niyo ntaba ntagiyeho abafollowers bariyongera kuri TikTok rwose abantu baragukunda hari ikintu yakubajije nanjye ndavuga nitukanira nzakikubaza ababyeyi ntabwo mujya mwemerera abana banyu ko bagira abakunzi mukobwa wawe mutoya wiga muri secondaire ni urugero ugize umugisha ko umufite ntumwemerere yuko agira umusore bakundana ajya mukwereka hanyuma yarangiza nyuma y'imyaka 27 ugatangira kumubaza uti ariko bite byawe ko yewe ko nta muntu w'umushyitsi ujya gusura bite mu mwumva abo bantu bazabakura azakurayo umukunzi mu gihe mudashaka yuko amugira akiri muto iri jambo ndarisubiramo rwose ko ntarivuze yego ni byiza ko umwana yakura akajya bafite uwo bakundana kuko uwo bakundana ntiyamubona uwo munsi bucya akora ubukwe ni ibintu bitegurwa nubwo nkuze ariko mba mfite ibitekerezo bireba nanjye ku bantu b'ubu gutekereza ku bana b'iki gihe uko babayeho uko bizabagendekera ariko hari ukuntu umwana atangira n'urugero gukorera amafaranga afite nk'imyaka 20-21 agatangira agashyidika mu bushuti n'abakobwa kandi buriya umukobwa uko byagenda kose aba bakobwa bacu uko bagenda kose umukobwa ashobora kuba afite imyaka 19 umuhungu afite 21 ariko burya umukobwa wamurusha ubwenge
bambabarira abahungu bacu ntibantera amabuye ngo navuze ngo nta bwenge bafite ariko umukobwa bamurusha ubwenge agatangira kubera ko wa muhungu nawe adafite ubukure mu myaka atari yagira ibitekerezo bihamye agatangira udufaranga akoreye agatangira akirarira kuri wa muhungu wa mukobwa agatangira twakamufashije ngo yubake fondasiyo y'ubuzima bwe agatangira akadusesagura aduhereza wa mukobwa ngo aha urukundo arushimangire kandi urukundo nyarukundo ntirushimangirwa n'ibintu ntabwo rushimangirwa n'ibintu umuntu utanamuhaye afite kugukunda yagukunda ubwo rero nkavuga ngo umwana yakagombye gutangira gukunda kujya mu rukundo na wenda n'uwo bazabana cyangwa se uwo babana kwanza banza kumukunda wenda bikazakunda cyangwa bikanga ariko yatangira ryari se mama ni yatangira ryari ko kwereka umuntu bakundana igihe cyanya cyo gutangira gukundana ni iki wenda yatangira afite kunyereka uwo bakundana afite nk'imyaka 21 kuko na leta niyo yemera ariko buri imyaka mike imyaka mike 19-20 umuntu aba atari yagira ubwenge buhamye none se abenshi kuri 21 abenshi bakobashinga ingo abenshi bashinga ingo yego no muri leta bakabasezeranya uwo muntu agomba kuba yaramukweretse ryari muri iyo myaka 21 none zirumva umuntu umwaka wa 21 nashingirirwa nibwo yamukwereka akamunyereka icyo gihe akamunyereka ariko hari ukuntu umwana aba atari yakomera ngo areba aho isi igeze ngo akomere mu bwonko agatangira utwo akoreye anagira wa mukobwa amwirarira kuko umwana w'iyo myaka aba atari yakafata ubwenge buhamye kuko aba atangira gutekereza ati wenda nirariye kuri uyu mukobwa nkamwereka ko ndi umugabo byaba byiza ariko hari akantu nshaka kunagaho gatoya mumbabare nkavuge ndagacomekamo aricyo kamarira abahungu bacu cyane muhungu wacu ufite uwo mukundana rwose mwereke ukuri wimwereke uko utari ariko ngo umusore utirariye ntarongora inkumi mamanike baca umugani mu kinyarwanda ngo umusore utirariye ntarongora inkumi yego ibyo ndabyemera ibyo bijya bivugwa bibaho koko ariko iyo usanze umukobwa yasukishaga kuri 5 cyangwa ku 10,000 ubwo atangira kumwereka ko iyo saro atayikwiye kuko ari inshuti yawe uri icyamamare cyangwa ufite uko wiyumva umujyanye aha 50 mpamya ko ku mugezi wawe ukazongera ukamubwira uti ijya muri ya saro y'5,000 cyangwa 10,000 bitazakunda hazatangira kuzamo akantu k'umwijima hatangire kuzamo akantu ko k'amakimbirane avuga ati n'ukuntu wampaga 50,000 ngo njye muri saro n'ukuntu wanguriraga amavuta y'50,000 none ubu uri mugabo nyabaki kubera iki wa muhungu wagize gute wiyerekanye uko atari wizamuye iyerekana uko uri mwana wanjye niba ari umugore muzabana niba atari umugore azagenda namubenga se mama ni namubenga azamubenge kuko byanze bikunze nta nkweto iburi yayo uko byagenda kose manika bagira inama nziza mu rukundo umukobwa cyangwa umuhungu mwiyereka ukuri kuko kenshi bituruka ku bahungu nabigenzuye igihe kinini bituruka ku bahungu umuhungu agatangira akabona umukobwa ni mwiza pe akavuga ati uyu nanjye ngomba gufatiraho akaba uwanjye nkamwigarurira ariko nkamwigarurira mu buryo bwo kumuhereza ibimufata ibishashagira namubeshye cyane nuko mama ni reka dusoze ubwira abantu ikiri ku mutima wawe n'icyo ushaka kubasangiza uyu ni umuryango mugari turi mu nzira igana kuri 1,000,000 turabura abantu 20,000 baburaho bakeye yumva ukuntu ari bakeye miliyoni igiye kuzura sibyo rero abo bantu ushobora kugira ubutumwa ubaha nka mama Nick icyo ushaka kubasangiza yego twakuganirije tukubaza n'ibibazo mu kubaka umuryango nyarwanda ariko nk'umubyeyi ntiwabura icyo ubabwira nk'umukinnyi wa filime w'umustari ntiwabura icyo ubabwira ibigo mukeneye kwamamaza mama Nick aracyari mu kazi nubwo yagize impanuka cyariho ndacyahumeka nacyariho ndahumeka gira icyo ubwira abantu icyo nabwira abadukurikiranye baba bakuru baba bato ariko kuri nkanjye nkunda kwibanda ku bato
kuko niyo nyenyeri ejo hazaza niwo nibo gihugu cy'ejo hazaza ko bakagombye kwiyubaka bakiyubaka badashingiye kuvuga ngo nize amashuri ya naya ngo ngomba gukora iki n'iki muri biro runaka mu aha mu rwego runuru oya kora ibyo ukora byose upfa kubikorana ubuhanga uzagera ku cyugeraho cyose ikindi kubaka igihugu birakureba nange birandeba nubwo nkuze nubwo navunitse gutya ariko ndacyarebwa no kubaka igihugu cyanjye dutangi ijambo ryubaka bagenzi bacu twe gutanga iribasenya rubyiruko rwacu nyamuneka mwiyagara mwisamara ngo mwibagirwaho ma mwicaye ko ari ingobyi yabahetse ikindi nkabwira abadukurikiranye rwose tujye duharanira ijambo ryagirira abantu akamaro niba uvuze amagambo icumi ubwira abantu ijana ntihaburamo abumva kandi ya magambo wavuze akabagirira akamaro niba urangije kwiga ushobora no gusohoka mu bucuruzi ushobora no gusohoka mu bworozi no mu buhinzi ugahinga ukajyana mu masoko ugasagurira urugo rw'iwanyu cyangwa urugo rwawe rero ntago ari tujye tumenya kuvuga ngo ntago wiga uri mu ishuri ku ntebe y'ishuri uvuga ngo nzaba ngo iki n'iki nzicara ku ntebe y'ini nzicara muri birini ihangire kugira ngo ubashe kubaho ikindi bantu mudukurikiranye mwarakoze Imana ibampere umugisha mama nika aracyashima ndacyabashima twamusura ku munsi wa mbere kugeza uyu munsi aracyashima na mama nika sinema ntiyayize ariko yayigize umushinga ntago nayize sinema ntago nayize mutazanambona wenda nkina ukavuga uti aha hantu akinye haranejeje ntaho nabyize ariko nabigiyemo ndavuga nti reka mpange umurimo aha hantu ntahahangira umurimo nahahangira ejo hazaza mu busaza bwanjye n'ubu nuko ari imvune ariko na 80 nayigera nkina uri ibintu byose ni mu mutwe ikindi nagira ngo mbabwire muri abanyarwanda babereye u Rwanda nyine babereye kwitwararika no kwitwara neza niba ubonye mugenzi wawe asitaye mubwire uti mpore ariko niba utanabishoboye kumubwira ngo impore wiva hanga ugere i Rwamagana ugere ikibungu bivuga wiva hanga ugere Rusizi bivuga runaka yasitaye ntago wamuhaye pole ariko ntunamubwiye ngo impore ntunamubwiye uti mwana wacu reka nguhuhireho mu kinyarwanda ibyo murabyumva ariko winagenda mutaranga unyuze inzira yose aho unyuze ntabwo ari umuco ibyo ni ugutakaza indangagaciro ikindi hari akandi kantu nashakaga kubwira abanyarwanda nababwiye ko mbanza bo mu ngobyi yampetse ariko n'abaturanyi nababwira kuko icyo ngicyo ntabwo ari kigera ku banyarwanda bonyine mu buzima indi byara mweru na muhima uko kubyara mweru na muhima ushobora kubyara abana batatu bakaza ari bazima bafite ingingo nzima bafite ubwenge ariko niba ugize umwana ubyara adafite urugingo ruzima have witatira igihango ngo ufate agasuna kawe ikirago nicyo mvuga umusambi ujyane mu gikari umurambikeho umuntu nakomanga yewe mwa ihute igihe kimwe umuryango mu gikari have sigaho umwana wawe shyira ahagaragara ikibazo ufite hanyuma umujyane kwa muganga nakugira inama aho wajya rero niba ufite umwana ufite ingingo zavutse zitameze neza mwerekeze ku ivuriro ryitwa Inkuru Nziza i Gikondo baramukoraho ryaki naramva ibintu mvuga mba mbifitiye gihamya kuva aho ngiriye kwivuzayo yegera ababyeyi benshi nkabaganiriza
akambwira ukuntu yavutse ameze akambwira uko yaje ameze ariko benshi mbana nababona uko baje baba bameze naho bigeze ugasanga umwana bamuzanya amaboko ameze gutya abamba amaguru ameze gutya ari imiheto mu gihe gito bigenda bigira gutya wajya kubona ukabona umwana we ararambutse amaguru ararambutse umuntu bakamuzana adafite mu bworo bw'ikirenge yego ikirenge kiryama hasi nako ariko bakamukoraho rero Banyarwanda banyarwanda kazi ntimugaterwe ipfunwe n'ikibabayeho kereka ni icyo wizaniye niyo yaba ari icyo wizaniye burya iyo weretse bagenzi bawe ikibazo ufite haraho uruhuka yego kandi hari naho wagirwa inama umuntu akakujyana hahandi uvurize umwana wawe umwana agakira ijambo ryanjye ryari inkuru nziza ntashimira ku nkuru nziza yokabyara inkuru nziza yazigihe nkashimira abaganga baho nkashimira dogiteri wankurikiranye Jean Bosco nkashimira abafasha be nkashimira bose abakora mu bitaro bo muri kine ndabashimira yewe no kugeza kukoropa yego inkuru nziza bari gikondo vraiment ibyo uvuze nibyo abantu bafite ibibazo by'ingingo by'umwihariko abana bato ajya avuka afite imitego cyangwa afite amaboko afite ibibazo cyangwa ingingo runaka igikondo barebaho ku nkuru nziza rwose biroroshye ndwakoresha Google kandikamo inkuru nziza adresse wayibona mu buryo bworoshye cyane nubwo wagira igikondo ukabaza umuntu wari wese uti ko ngiye ku bitaro byitwa inkuru nziza nihe ako kanya bahita bakwereka ukabaza uti ngiye ku bitaro byitwa inkuru nziza nihe ko bavuye mama Nika nawo ngubu yabaye mu ryerye rwose ubu nabishishikariza ababyeyi aba abanyarwanda yaba barundi bafite abana bafite ingingo zitameze neza muze ku nkuru nziza bazabakoraho ryake baba bagande baba batanze abantu bose mufite icyo kibazo yerekere ku nkuru nziza ndahamya ko bizagenda neza yego reka nshimire mama Nick nshimire abari by'ikiganiro by'umwihariko nshimire abantu bamushyigikira n'abamusupportinga iteka mu bikorwa bye ibigo bifite amafaranga bikeneye kugira ayo bifataho makeya ngo bijye bikoresha mama Nick mu kwamamaza nguyu rwose kumubona biroroshye cyane haba kuri Instagram arahari mama Nick ukamwandikira cyangwa se umukeneye ukaducaho rwose muzace kuri Sabe muzace ku mwana we biroroshye mama ni nyagasana kugirire neza kandi agukize tuzagaruka warakize muzagaruka ntambago iri muri uru rugo ntambago ntambago ngenda ndashaka kuzagaruka ntambago iri muri uru rugo nkajya muri buri cyumba nkayibura pepepe kandi birashoboka uya nta kidashoboka yego ubu ninca mu cyuma mu cyumweru gitaha ibyo byose hari icyo bizanyereka ariko icyo cyose mpamya ko ari cyiza atari kibi yego wakoze cyane murakoze namwe yego.